ubwo yamaraga kubibwira uwo mukobwa nyine uwamuzanaga mukuye mu cyaro ni nawe wamujyanaga muri ibyo biryogo bya Nyamirambo akajya kumushakira amukoro uko niki none wa mugore yajya kwiyakira bimwe by'abagore b'abakirekazi akicara n'umugabo we bakegama ati sheri atari kurabona imari nabonye umugabo akamubwira ati sho ati ra mari iragurika urumva abantu bahindutse amaboro urumva ati genda dushakire urumva bafite abakomisiyoneri benshi genda dushakire umuhungu udakebwe kuko niyo bashaka hariya ubwo urumva abo ngabo bahariye nibo babaga bagize gute nibo babaga bazi impamvu bashaka umuhungu udakebwe. Yego reka tubahe ikaze mwese aho muherereye abakunda kuba turi kumwe ku Bigwi TV online mu biganiro byacu bya buri munsi dukora tugenda tubagezaho muhawe ikaze abakoze subscribe abatarayikora namwe iki nicyo gihe kugira muyikore ubundi dukomeze tubane mu biganiro byacu bya buri munsi ariko wibuke no gukanda kunzogera kugira ngo tubane anyway mu biganiro byacu bya buri munsi kugira ngo kantu kose dushyizeho uhita ukabona duhaye ikaze rero bose aho muri bari hano mu Rwanda mwebwe muri diaspora muri mu mahanga ya kure turabakunda cyane by'umwihariko reka twifurize ibihe byiza mwe mwese mudukurikira muri Burundi muri Zambia Malawi n'ahandi dukunda kubona comment zanyu ziza ari nziza cyane ziratwubaka turanazirikana kandi n'abantu bari Burayi nko muri Burayi nyine nko muri Aziya naho turabona ibisobanuro cyangwa se comment muduha Amerika Australia n'ahandi henshi cyane tubona ibitekerezo mugenda muduha niyo mpamvu uyu munsi natwe twinjiye mu gice cya entertainment ariko tugenda dushyiramo n'ibintu by'ubwenge tusoma ibitabo twinjiye kwa mama Liliane Musekeweya urumva ko Musekeweya ariko ntimuyimenyerera ariko zibiye ko ntaho bihuriye tugiye kuganira turyongora twumva niba twanahawe n'ikaze twatangiye tudodora hanyuma batubwira ko ari karibu ariko noneho reka twumve niba ari karibu no mu kiganiro muraho neza Musekewe muraho ni karibu koko ni karibu cyane muri Isanga amakuru y'imisi amakuru ni meza murakeye merci beaucoup ufite n'akantu ko bumenyo umva nawe bayita zahabu inyinya se aya no mutako uko nambaye ishene uko nambaye amaherena uko nambaye isaha ariko abantu bakuzi ngura umugore uri classe ukaze ngewe Musekeweya okay ukurikije nako kantu ubona mumenye kakazahabu ajya ku mashene wambaye umuntu niwe wihesha agaciro nimba abantu babona ndi classe ubwo bampaye agaciro nago akambyakire abantu ko niwe bagira ibintu byo kuvuga ngo turabyakire mu izina rya Yesu nanjye ako gaciro bampaye ndakakire mu izina rya Yesu wa mbere ubikubwiye ko uhagaze nk'umuntu ufite akantu okay gusa apparence trompe nuko ngo umuntu ashobora kundeba wenda akagira ngo wenda akantu ndagafite ariko nta n'uwakamasi nakanga gusa ndi umumama witunze ndagafite kuko ntawe nsaba ubundi ifaranga rya mbere ni mind ifite mind ubundi ukayikoresha neza mind yawe ni ifaranga raza yani mind yawe kuko abantu bose bafite mind ariko ngo amafaranga izanye bwite kuba zintunze nkaba mbayeho nawe nsaba kandi nkabona burakeye burije Imana atanze ifunguro abo nayo ni mani nk'ibindi byose bari ibyo ni cash hanyuma rero dutangiye twanzika turyongora dutera urwenya cyangwa se turagira ngo utangire utwibwira nitwa Musekeweya Liliane nyine nkuko ubivuze ngo ndi Musekeweya narindi se mufite sirno ndayigira shaka nkubwire ko ako shero ndakuzi wahita unseka nkubwiye ibintu waseka uzi ko sirno yanjye gakera nkiri kibebe mama njye kimbyara nyine ngo nari cyane kikiyobe cyane kaki kibonge ubu ngubu narirabuye ubu ndikirabura ariko sirno yanjye n'ikizungu ubundi ngo n'ikizungu ariko ndamutse nikoroze siko nagaru izina ryanjye rya kizungu neza nzikoroge turebe icyo bitanga
mwamwumvise ko turimo turaganira na kizungu ubu ngubu ubwo tugiye gukoresha isiri oya museke we umva ntabwo ngira ikizungu narirabuye rwaye kirabura ako ni buseke we reka ndanga se byo bibise reka museke weya usibye no kwita ngo ikizubazuba ubundi buri usobanuro bw'ijambo museke weya umuseke weya n'urumuri rubanziriza kumurika kw'izuba uzizindura ari nka mu gitondo urebe urabona iyo izuba rigiye kurasa hari ikirere kirashashagirana bikaka ukuntu uriya ni umuseke weya urumva nimba umuseke weya ari ubanziriza kumurika kw'izuba n'urumuri rutangaje n'urumuri rutandukanya donke rutandukanya ijoro nirwo donke ribumburira amanywa ungise ikizubazuba se ndi museke weya urumva ahubwo yaba arimo arasubiza inyuma ntukajye musubiza abantu inyuma papa wanjye yamaye agaciro ahita museke weya bashaka kunsubiza inyuma izina n'amazina meza cyane mfasha Liliane icyo bivuga Liliane ni ururabo nanjye kera niganye n'umukobwa witwa Liliane kandi nabonaga ari mwiza wa ya urumva hari famiye nyine y'imera nyine ivamo indabo zitwa Liliane rero Liliane urumva durumuri ndakarabo mbega papa wanjye mwiza umva nyine n'ibyo utunze byose ni ibintu by'ibizungerezi gusa umva byibera byitemberera ndanga se ndanga se niba umusaza yaranyihereye amazina meza ubwo we yari yabihaye umugisha yarayibonye abiha umugisha nawe ukaba uri mwiza ndemye mu ishusho y'Imana ndi mwiza ndetse no mu buryo burenze iyo Imana ikuremye mu ishusho yayo uri mwiza ya aha hanyuma rero tukuganye tugamije kugira tuganira ariko tunisekere twiyentertaininge ariko tunacishamo dushyiramo n'ibintu by'ubwenge ikintu cya mbere uzwiho nuko uri umwanditsi w'ibitabo umwanditsi w'amatiyatre hari n'utundi tuntu uzi twinshi cyane uri buze kugenda tuganiriza ariko reka duhere kuri kariyeri yawe ubundi uyikora ute ishingiye kuki ariyo wahisemo urahera kuki ko mvuze bibiri ku bitabo reka duhere ku bitabo ibitabo kuko ari byo uhereyeho mbaza nyuma ngo amatiyatre nayo turajyaho nyuma ibitabo kunganwa nibyo nahisemo mu by'ukuri sinanakubwiye wenda ngo nahisemo kwandika ibitabo nashidutse ndi umwanditsi no kuvuga ngo kuva kera niga muri primaire najyaga ngira gutya kwa kundi umwana arangara muri classe nkashiduka nk'icyarikaye cyahindutse igitabo kandi yarikaye ababyeyi banguriye kugira ngo nyigiramo no kuvuga ngo natangiraga wenda nshushanya nk'akantu k'akarabo umwe kwa kundi uri muri classe urangaye ugafata nka bike ugashushanya akarabo naho karabo no megiye wagashushanyirije ukajya kubona ka karabo hari utundi tugambo tukakompanya wagiye ushyiraho ubwo nyine nza kwisanga gutyo nasoma bya bintu nagiye nandika nkabona uko usanga ibintu bifite sense noneho uko akunda ugenda ukura ngenda aho mvire muri primaire ngiye muri secondaire hari amarushanwa yaje kujya baho amakonkuru littéraire yajya akoreshwa na Edition Ibarwa ni ishyirahamwe ry'abanditsi b'u Rwanda yitwa Ibarwa harimo bari abasaza bakuru muzi babanditsi ba Byuma François Xavier nawe n'umwanditsi w'amakinamico uzwi cyane n'ibitabo mu Rwanda hari Ibarwa yabagamo ba Mukahigiro Perpetua yabagamo ba Mitari umusaza twa Mitari nawe uzwi cyane barabandika Mitari John wanditse ira théâtre yakunzwe twa Mukabagaju Renata y'umuntu de Santos umusaza nawe yibamo ari no mu buyobozi bwayo mungu bune president wayo kuri uyu mwanya harimo abanditsi ba Gasimba Francisco Xavier nabo tubanamo nanjye ndi n'umumambre wayo Gasimba François Xavier mungu ni umuprofesseur uzwi cyane n'umwanditsi ukomeye isi harusahuzi ya urumva rero ni nuza yifite ingufu na Rugamba Spiriani yayibagamo mbere urumva Edition Ibarwa iza kuza gukoresha amarushanwa mu gukora ayo marushanwa nigaga muri secondaire ndatsinda nigaga mu wa 4 ndatsinda natangiriye ku gitabo cyitwa Ikirezi yari inkuru y'urukundo Ikirezi mbonera kunzwe mbona nyiherewe igihembo
noneho bamaye icyo gihe ibihembo noneho banyongeraho n'akandi kantu bita ngo ni prix d'encouragement. Noneho urumva nari umwana mutoya, noneho kandi n'akantu kansunikira cyane mu kubikunda nkabikora. Ubwo ngubwo nanone nza kuza kongera gukora irushanwa rya edisi barwa, ubwo kwa kundi bakoreshaga amarushanwa buri mwaka. Irushanwa ndarikora, noneho icyo gihe nkora inkuru ishushanyije. Icyo gihe ngeze mu wa 5 secondaire, nigaga ishami indimi n'ubuvanganzo. Noneho nkora icyo gihe inkuru ishushanyije nyita nabona abacu ni bande dessinée abana. Nabona abacu ubwo yari inkuru, nabona abacu yari inkuru ishushanyije. Urumva ikirezi iyo ngiyo natsindiyeho mbere. Ikirezi yari inkuru yari Roma, yari inkuru ndende y'urukundo, ariko ari inkuru ndende. Noneho nyuma nabona abacu yari bande dessinée, yari inkuru ishushanyije. Ariko ubwo icyo nari ngambiriye no kuvuga ngo ubundi kuntu byagendaga baduhaga teme, baduhaga topic fati teme ni yingiyi. Hari wenda inkuru zishushanyije, hari imivugo, hari inkuru ndende, ikibuno no wowe aho impano igusunikiye akaba ari uhatanira. Icyo gihe rero nge nahataniye mu byerekeranye nyine n'inkuru ishushanyije. Inkuru ndayikora ni ubwa mbere nari nshushanyije nyagushushanya, handi mbwa ngiye kubishyiraho ubwenge bwanjye neza, mfate crayon nshushanye. Ndashushanya, noneho iyo bande dessinée nyine warumbajije ngo ni bande, nabona abacu nashaka kugaragaza umwana. Hari abana nyine bagira ibibazo, abo bana bitewe n'uburyo baba baragiye bavukamo mu miryango itishoboye. Imiryango iyo ngiyo ntabwo ari ubwari uburyo bw'imiryango itishoboye, ahubwo no kuvuga ngo hari ukuntu umubyeyi agasama wenda mu buryo atishimiye, tanto wenda yafashwe ku ngufu cyangwa se yahuye n'ibindi bishuko, donc agasanga ni ihohoterwa yakorewe ryatumye asama yanda akaza kuza kubyara. Noneho ba bana bavukiyemo ugasanga ari mama we nta mukunze, noneho papa we wenda hari n'igihe atajyana amahirwe kuzamumenya, n'imiryango imwe n'imwe ntinamwishimire, wenda bakavuga ati kino cyana wenda gituruka ku mugabo w'ikibwa, wenda se za mvugo z'abantu, cyangwa papa udashobotse. Wenda nimba nk'umuryango wenda hari ukuntu wateganyaga ko umukobwa wawe wenda azaberamo umukobwa mwiza, wenda akabona habaye ikintu nk'icyo ku mukobwa wawe bigatuma umwana batamukunda, ugasanga uriya mwana ahuye n'ikibazo gikomeye. Ndavuga nti uriya mwana mu by'ukuri aba ari umumarayika. Umwana uburyo bwose yavukamo, haba ari kubwumvikana kwa se na nyina, haba ari bitabayeho ubwumvikane, uburyo bwose umwana yavukamo, nta mwana uhitamo uburyo avukamo, umwana aba ari marayika. Ariko ubwo muri icyo gitabo cyanjye nashaka kugaragaza ko wa mwana wavutse muri bwa buryo ntago imiryango igomba kumutererana ngo imuhanahana imuteragize, donc umwana azira uko yavutse, azira uburyo yavutsemo. Kuko hari aho ngera hagaragaza ko uriya mwana hari aho agira umumaro cyane, ko ni ukuvuga ngo igihe kikagera umwana akazomongana, umwana akomongana, ariko ubutera uko nyina ntamwishimira. Umwana ageze aromonganye, umwana wenda agiye kuba mu buzima bw'umayibobo, tutanguriza amayibobo babana mu muhanda, ariko no guhunga nyina, kuko igihe cyose nyina aramutoteza. Umwana bigeze igihe abonye ubugira neza mukuye mu muhanda, umuhungu mugenzi we wenda mukuru agiye kumutwara, ageze hamuje kujya mu biyobyabwenge yarishe mu gihe yajyaga mu muhanda agira gate. Umwana agera aho aza kuza kumenya ko nyina yarwaye, gakenera umuntu umuguranira impyiko ndetse umuha n'amaraso. Urumva biza kurangira kuko nyina yari yabuze undi muntu wamuha amaraso, wanamuguranira impyiko, biza kurangira wa mwana ari we ubikoze, atabara nyina. Ubwo urumva suko umwana yatabara toujours muri iyo domaine ya santé, byanatabara no mu bundi buryo, byanatabara no mu bundi buryo, nta muntu ubura umumaro. Bikarangira nyina yicuza avuga ati mana mbabarire wenda kuba narateranye umwana wampaye. Umwana nawe akamusaba imbabazi ati mwana wanjye nanjye barabona gukomerekeje. Arangije abwira ababyeyi ati burya nubwo tubasama mu buryo tutishimiye, ariko nabana nk'abandi, burya nabo nabacu. Nuko igitekerezo cyaje. Icyo cyari igihangano cyanjye cya kabiri. Yego kubitabo, kubyerekeranye no kwandika ibitabo. Nyuma aho nyine nagiye nandika n'ibindi, no kuvuga ngo yo nandika nganisha ku nkuru z'urukundo, ariko toujours nubwo ziba z'urukundo, inkuru zanye n'inkuru ziharanira amahoro.
ariko cyane cyane nshingiye ku mahoro yo mu muryango, cyane cyane mparanira uburenganzira bw'abana n'abagore. Ni ukuvuga ngo nyuma hagiye haza n'ibindi, hazagira amata wa Bisabo, haza ibyo nise Nyanja, haza ngo ni byinshi cyane nyine, nta rungu mu basangiye iteto, ni byinshi cyane. Kandi nyine nkaba mfite na gahunda yuko ibyo bitabo, kuko ndashaka kuzajya mbishyira mu buryo bw'ikoranabuhanga, ku buryo no kuri internet umuntu yabisangaho. Yego, ndashaka no kuzajya mbikorera ikinamico, bigakinwa mu buryo bw'ikinamico nanone, yaba iri kuri radio cyangwa se igaragarira kuri stage. Nanone ndanashaka ko nanone kandi Imana izabinshoboze, ndiye mbifite mu mishinga yanjye, yuko mu buryo bwo aribwo bwose ya nkuru itazayigarukira mu gitabo gusa, kuko hari abantu batagira impano yo gusoma, ariko akaba yafite nk'impano yo kumva ikinamico, akaba yabikurikiranira nk'aho ngaho. Mbese bizajya biba ari igitabo ariko bigire n'ikinamico yabyo, ndetse nk'umuntu uba muri sinema binashobotse tukaba twanabikinamo nanone film. Ukomeje kuri sinema rero cyangwa se ikinamico byose se kimwabyara? Byose no gukina, byose ni ikinamico, ariko hari icyo bita théâtre, icyo bita na film nyine. Ariko reka tujye kuri théâtre ubwo ngubwo. Ndumva warakoze yitwa Intarabona. Nakoze Intarabona. Mfite théâtre yitwa Intarabona nayo irahari. Ishatse kuvuga iki? Content imeze ite? Turebe uburyo twakerekeza muri entertainment abantu bagakomeza bisekera. Ni ukuvuga ngo Intarabona ni ikinamico nanditse ariko yo mu ruhame. Ikinamico yo mu ruhame, hari naho twagiye tujya kuzikina hatandukanye ku mirenge itandukanye. Nk'umurenge wa Nyamirambo twagiye kuyikiriramo. Noneho icyo igamije ni ikinamico igamije kwigisha abantu kurwanya ingeso mbi y'icuruzwa ry'abantu. Yo uburyo iteye ni ikinamico y'umugore wakundaga kuvuga ko agiye amasafari akajya za Dubai, akajya avuga ko agiye kurangura, akaba yari afite n'umugabo we, umugabo wamushatse akaba bafite isiri bari baziranyeho, ryuko iyo bagiye hanze aho ngaho batagiye kurangura byanyabyo, ahubwo baba bagiye gucuruza abantu babaga bafite abakomisiyoneri. Akagenda agashaka nk'umukobwa w'i Kigali ugaragaye neza, abakobwa baba baravuye mu byaro, noneho akabwira nk'uwo mukobwa ati ndashaka ko uzajya kundebera ba bana b'abakobwa beza bafite uburanga, kandi ubona bafite n'ikimero runaka, kandi bashobora gushukika cyane. Muri théâtre mbigaragazamo cyane, hari aho amureba ari umukobwa baba bamukuriye mu cyaro. Donc urumva uwo mukobwa w'inaha yarabafataga yabakuraga, uwo ngo wabaga i Kigali yajyaga iwabo mu cyaro akajya kurambagiza abakobwa bandi bashobora kugaragara neza baramutse babonye amafaranga, akabazana mu mujyi. Byamara kubazana i Kigali, ba bandi noneho hari aho nageze, Karolina ko navuze nagiye mu marushanwa ya Art Rwanda ubuhanzi. Kuko iyo théâtre niyo ya mbere na presence bwa mbere, kuko twagiye dukora ibyiciro byinshi, niyo yatumye ntambuka mbasha kujya mu cyiciro cya kabiri. Noneho barambwiye bati dusomere aho wumva ukunze cyane. Ndavuga ni igihe ikinamico yanjye yose ndayikunze, kuko ikinamico buri gihe ndayuzuzanya, parti imwe yuzuziranya n'indi buryo. Bati tubwire aho ushaka rero, ndangirana kafomboze mbabwire byanditsemo. Hari aho wa mu mama ucuruza abantu abwira wa mukobwa wazanye wa mwana mukuye mu cyaro ati reka nkubwire, ati maze rero ati dore ejo ni kuwa gatanu, ni umunsi mwiza wo gusohoka. Ati rero ati Kampire ugomba kumugira mwiza agasa nka zahabu. Ati ndashaka yuko tugenda tukamushyiraho wa musatsi mwiza agahinduka nk'abahindi. Ati umusatsi w'uruhehemure nk'uw'abahindi, ati ugera ku mugongo. Ati ubundi ukagenda mu biryogo bya Nyamirambo bakamukorera umukorogo, ubundi inzobe ikagenda igasa nk'izuba. Reka yanyise shaho basi ya, ati ikagenda igasa nk'izuba. Ati ubundi rero ataye matwi akayatamiriza amanyenyeri, urumva nyine ni bya maherena atondekanye. Ati ibyo byarangiza rero, ati zongoye bakazishyira ku murongo. Ati maze akagenda ahinduka ihogoza. Ubwo yamaraga kubibwira uwo mukobwa nyine uwamuzanaga mukuye mu cyaro, ni nawe wamujyanaga muri ibyo biryogo bya Nyamirambo akajya kumushakira amakoro. Uko niki
none wa mugore yajya kwiyakira bimwe by'abagore b'abakirekazi akicara n'umugabo we bakegama ati sheri atari kurabona imari nabonye umugabo akamubwira ati sho ati iriya mari iragurika urumva abantu bahindutse amaboro ati iriya mari iragurika umugore n'umugabo bashakanye bari gucuruza abana bakura mu byaro bakabashuka ko babazanye i Kigali ko bagiye kuzajya babajyana kurangura Dubai bakabaherekeza ndetse byaba ngo bakabashakira n'akazi kabahemba amafaranga menshi ariko ubwo umwana akagenda akava mu cyaro we urabona hari abakobwa baba barambiwe icyaro noneho nkagagaza n'ukuntu abakobwa bo mu byaro batagomba gushidurwa ngo abone umukobwa waje mu mujyi ngo najya ngo ahita abona ngo arasanga barabengerana ngo ahita yumva ko agomba guta ashaka gusa nka uwo munota kuko ntabwo bazi uburyo abona ayo mafaranga atuma bengerana gutyo urumva iyo nyigisho nayiziramo noneho rero ubwo yamukubita cyose cyawe ikinyire madamu na bwana bati kiriya mari iragurika hagera aho ngaho bose umugabo akayambwira ati mugore mwiza rero ubwo ako nako nagashyizemo ngira ngo nerekane ukuntu hari ingo rwose zizuzanya no kumanyanga umugabo n'umugore ati mugore mwiza rega ati nakurambagije ko nabonaga uzi gushakisha ati rwose nimba hari umugabo ufite umugore uzi gutekereza muri uru Rwanda ati ninjye wa mbere urumva umugabo waramushimagije amushimagije kubera iki kubera ko nyine bagiye kurambagiza abakobwa beza mu cyaro bagomba kuzaryamo amafaranga bageze Dubai ibyo bikava ubwo hari aho biza kugaragara ko hari umugabo nawe bazanira imari y'umuhungu uko nagaragaje ko abahungu barabacuruza kandi bakekana ko umuhungu udasiramuye icyo bita gusiramura icyareye icyo bita gusiramura ko uwo muhungu bagomba kuzana agomba kuba ari umuhungu udasiramuye w'ifirimbi w'agafiri arapaje ngo gusiramuza icyo ari cyo ntabyo nzi gusiramuye uta circoncision mu rurimi rw'igifaransa kwa kundi nyine gukebwa mu kinyarwanda cyiza uruhu rw'inyuma nyine urabona hari uburyo ubugabo bw'umugabo nyine Imana baraburemye noneho kugaho k'inyuma ko kubugabo bwe bakagakuraho ngo binatuma nyine hari n'indwara donc batagira ibyago byo kwandura indwara zimwe na zimwe zo muri ziriya nzira none ati rero umuhungu dukeneye ni umuhungu tugomba kujyana urumva ati genda dushakire urumva bafite abakomisiyoneri benshi genda dushakire umuhungu udakebwe kuko niyo bashaka hariya ubwo urumva abo ngabo bahariye nibo babaga bagize gute nibo babaga bazi impamvu bashaka umuhungu udakebwe ubwo rero bakagenda bati uriya murezi ati uriya muhungu rero ninjije ubwo n'umugabo n'umugore ati uriya muhungu rero ninjije we rwose ntazamenya niyo biva niyo bigana ariko bikarangira ko umwe muri ba bakomisiyoneri abateza ingaru bikazageza ku rwego rw'uko bashwana bakazana amakimbirane leta ikazagera aho ibavumbura bakavananamo barangiza bati intarabona urumva none nibwo bagiye babona ibyo bakoze byose ibyo bidegembeje bagurishije abantu babonye amafaranga ariko nyine ni ntarabona hanyuma ririya uti ntarabona uravuga uti ntarabona ubwo ni umuntu utari wakabibonye ubwo nicyo niyo message ngo impamvu nabyise ntarabona uriya mukobwa bajya kura mu cyaro mwiza mama we yaramubyaye ari umwe ari ikinege urumva niyo wamufasha guturimo niyo wamuvomeraga niyo wamukubiraga niyo biri kimwe cyose urumva nk'umwana we w'ikinege urumva nyina nawe iyo amaze gutanga umwana we kuko bigaragara ko nawe kugira ngo yemere gutanga umukobwa we nawe bamugurira igitenge urumva yakunze igitenge ariko ntiyareba kure nk'umubyeyi ngo arebe aho umwana wagiye kandi yaje kurisika kumubura urumva iyo ni ntarabona ku mubyeyi sase akurikiye igitenge icya kabiri ni ntarabona noneho kuri babandi babigize umwuga ariko noneho bikaba birangije ibyo bagize indamu bibahindukiye igihombo barafunzwe ubutabera burabafashe reka tuve muri théâtre noneho nk'ibintu bikinnye wowe kuri experience y'ubuzima ufite wigeze uhura n'umuntu wagurishijwe wenda akaba yaravuye muri ubwo bucakara rero buri ikintu cyo kugurisha umuntu ibyo kugurisha abantu biri mu buryo bwinshi butandukanye ni ukuvuga ngo reka ngaruke gato muri iyo kinamico hari ahantu nkagaragaza ko uwo mugabo yari afite hoteli abo bakiri abo bagurishaga abantu bari bafite hoteli bakagira umukozi ukora muri hoteli yabo we none ikintu yari ashinzwe ni iki yaramuhaye kondisiyo y'uko umugabo ugomba kuza ashaka umukobwa yaba inzobe yaba igikara
yaba ufite amataye n'utayafite, yaba ubyibushye n'unanutse, umuremure n'umugufi. Nayo ngira. Oya bambeshyira. Urumva? Noneho ko donc no kuvuga ngo umugabo urabona abagabo mugira zitandukanye. Hari ukunda ubyibushye, hari ukunda igikara, hari ukunda inzobe, hari ukunda unanutse, hari ukunda umugufi muremure iki. Sibyo? Nako bati uwo ari we wese bagomba kuza bashaka, ugomba kumushaka ukamubona. Niyo condition nyiri hotel yarahaye umukozi wo muri nyine uwo bashaka bagomba kumubona, abakobwa bagomba kuba bafite. Ya, ati kandi ku mafaranga bahawe tugomba kujya dukuraho 1/10 kikaba icyacu. Uri kumva iyindi sorte none ihari, idi genre ihari ya commerce yo gucuruza abantu. Urumva? No kuvuga ngo ntabwo abantu tujuru ari kubajyana. Ntabwo ari kujyana abantu. Ubwo warumbajije ngo se ngo hari abandi bantu ngo arabo wabuzi bagiye bagurishwa. Ngiye nk'ubu hari abakobwa nzi. Akubwira ati akagubuhamya ati ngiye nigeze kugurishwa ntabizi. Ati gute? Ati ka nkubwirye. Ati hari umukobwa mugenzi wanjye ajyaga tubwiye ngo tuboneye rinye. Ati akatujyana. Nkaho mwaganiriye niba uko kahari. Ati akatujyana kandi kukubwira ko ngiye hari abaga byibwira singo ko mwexpose ko kira amazina yihanze. Ati nyine baraje bamubwira akumara kwibwira ati ngiyewe umuntu yaraje atarambwira ngo yamponeye rinye kigabo kigiye kumpa amafaranga ati kandi kizanshyira mu rugo. Urumva arabanza akagushuka ko bazi ko abagabo barumbye muri iyi minsi iyo ugiye kwica umuntu mu mutwe cyambere mubwira mariage kandi mariage idahari. Ati numugabo ati afite amafaranga abakobwa bavanga abagabo nguce mu ijambo abagabo bararumbye koko nibyo ntabahari. Ibyo turaza kubegeraho. Nose bari umugabo wo gushyira mu rugo ni bake cyane. Sizi impamvu sinzi ikintu abasore bo basigaye batinya. Ako turakageraho. Umugabo ko ati ngiye ati barangije barambwira. Ati ati umukobwa arambwira ati umuntu umugabo uzanshyira mu rugo ati kandi afite amafaranga. Urumva nta mukobwa kame wifuza umugabo w'umukene. Umukobwa akagenda muri yo angle. Azi ngo agiye kuba za fiancé niki. Bikarangira kumva umukobwa bamubyaje nyine gukora imibonano mpuzabitsina na wa mugabo kandi ugasanga amafaranga wa mukobwa bamujyanye bamuhaye komisiyo. Urumva iryo naryo ni irindi curuzwa. Bayamuhaye direct bayishyire umuntu. Bakayaha wa wundi nawe bashobora kugira ikintu bamuha ari ugasanga wa wundi bamujyanye wenda bamukubise wenda n'urugero wenda nk'ibihumbi 20. Wa wundi babonanye bakamuha 5,000. Urumva ariko wundi yamucuruje ariko ntabyazi. Ubwo biro nibyo nabyo abakobwa mwaraganiriye barahari. Bagiye bahari hirya no hino bose n'umukobwa umwe cyangwa ni babiri. Hanyuma hari current case RIB maze iminsi iri gukurikirana warabonye babakobwa bagiye ku mbuga nkoranyambaga bakigaragaza ibitsina byabo umuhungu wari wabaguze cyangwa se wabakodesheje yabasengereye we ngo yaranarashwe yarapfuye. Case warayumvise na? Nabyumvise nayibonye ku mbuga nkoranyambaga. Sinibuka nimba ari he nabisomye cyangwa na ako ndumva haraho nabisomye ndumva naho nabibonye hari nk'aka video bakobwa binjira ngo agiye no kuburana. Sibyo ndabonye harira. Yego bagiye kuri kwitangaza amakuru. Ya. Hanyuma ama video yabo bakoze warayabonye? Ya nako nagize amahirwe ko yabona. Nabyumvise gutyo ngiye ko nanone mbona ngo hari n'umuhungu ngo washatse gutoroka RIB baramurasa ngo nawe ngo yakoraga ibintu nk'ibyo byo gucuruza abantu. Ya ibyo ndumva ibyo nabibonye ku mbuga nkoranyambaga. Aya mafoto bayakwereka muri byagufasha kugira icyo tuganiraho. Nta kibazo. Amashusho yatugezeho ariko mu gihe tutarayazana tubwire ni nk'iye mpamvu ubona umwana w'umukobwa ashobora kujya ku mbuga nkoranyambaga akiyambika ubusa buri akamurikira isi. Njyewe rero ukuntu njya mbitekereza mu buryo butandukanye bwinshi. Icyambere abantu ntibanyumve nabi buri wese afite uburyo yimarketingamo. Marketinga mu buryo yicuruzamo. Tagira ngo ni ibintu by'iroza rubanga aya mashusho n'ay'abakobwa. Ntabwo nari nigeze nyabona. Ari hirya no hino ntabwo dushobora kwerekana ariko aya mashusho ariho abantu bose barayafite mu portable yabo. Urabona ibi bintu biba byagenze bite kugira ngo umukobwa agere kuri uru rwego? Ngiye buryo mbifata. Mbere yo kugera kuri abo turandutere situation muri rusange ukuntu imeze yahana isi bigeze. Naye nkubwiye ngo buri wese afite uburyo yimarketinga mu ngiye mbyita no kwicuruza kuko
niyo umuntu abasha gufata video akayifatira umwanya yahize akajya gushyira ku mbuga nkoranyambaga ahantu hatandukanye niyo yatayicya ku mbuga nkoranyambaga niyo yayigusharingira wowe ubwawe ku giti cyawe ariko burya afite objectif nayo afite objectif. Urabona mu buzima busanzwe hari abantu tuzi bagara ku muhanda cyangwa niba batagara ku muhanda tuzi ko ari abantu bicuruza birazwi abo twita indaya. Ariko abambaye batashize imyanya y'ibanga hanze. Hari abambara baratandukanye, hari abambara hari n'udashyira wenda umwanya w'ibanga gutya ngo yerure gutya ariko ukabona ibyo yambaye n'undi niho biganisha. Sibyo? Ukabona umuntu yambaye ikabutura ukajyana isokere kikajyana n'igakariso kandi ngo yambaye ikabutura ukabona n'ikariso yambaye mu byukuri. Ni mubaze se? Ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kuri za Instagram n'amaza Facebook cyane Instagram. Ugira gutyo ukabona ngo ifoto yakunzwe ni ifoto y'umuntu wambaye ubusa. Ukabona ngo umuntu ngo niba ashaka kurya hiti abantu ngo bakunda ngo ibyo kurya hiti cyane. Ngo niba ashaka kurya hiti ngo nuko ngo ari bushyire ifoto yambaye ubusa. Uko iriya foto ngo niyo yambere igira like nyinshi. Kandi ngo nabwo ngo itagira abantu bamufollowinga benshi. Urumva? Ibyo byose rero bakuva ko ngo ahise igeze ngo ibyo bintu bagomba gukora ngo kugira ngo bamenyekane abantu bakunda kumenyekana cyane sinzi impamvu. Rero byari byose ushobora gusanga kurya bavuga ngo amafaranga ni mu mutwe igihe nta mafaranga no kumenyekana n'amafaranga burya bishoboye ko kumenyekana n'amafaranga. Impamvu rero ngize ngo wese afite uburyo yigurisha. Urumva? Nimba atekereza hari abagabo rega mujye hari abagabo tuzi abagabo bakunda icyo bita inkumi nta mugabo udakunda inkumi ariko hari abagabo barengeje ukwemera mu gukunda icyo bita inkumi. Muri rusange abagabo bakunda inkumi muri rusange abagabo bakunda inkumi sibyo oya banakunda inkumi kandi ibyo nta nubwo ari nibanga kandi none se n'undi niba Imana yarakuremye n'undi uri umugabo ugomba no kugira umukobwa gukunda umukobwa si igitangaza. No mukobwa ukunda umugabo si igitangaza ariko tuteksemofe ikintu cyarengeje urugero kiba kibi ukasanga umugabo unyura umukobwa yahindukiye abonye ibyibushye arahindukiye hamsini miyamwe mukunda nyine by'ababona arahindukiye manekiraje igenda gutya yemye arahindukiye bimwe bitabara ibidumba arahindukiye urumva rutuntu mugira mwebwe abagabo noneho ugasanga umugabo akunze inkumi cyane sibyo. Icyo ni cyambere abagabo bakunze inkumi cyane bigatuma inkumi nazo zishaka kubafatirana muri uko kubakunda. Icyo ni cyambere. Icya kabiri nimba umukobwa abona ubwambure bwe afite kunari fiere yabwo njye numva ngo bifite amoko atandukanye njye ntabwo mbizi ariko niko njya numva ibitsina by'abagore ngo biratandukanye njye njya byumva njye nanabibona njye nanabisoma sibyo. Rero abakobwa niba babona ibyabo bifite ukuntu biparitse neza ntago nujya kunzimuza kuri ibyo nawe uzi kwandika uzagenda wandika nko kuri Google amoko yabyo nyine ntabwo uri umwana jero ukunda gutsinda mwo kagira ibara kandi umuri mukoro urumva.